Icyambere birumvikana ko tuzakenera ibihumyo nyirizina. Twebwe ibihumyo dufite ahangana ibihumyo by'umweru bihingwa. Gusa uramutse ubonye n'ibihumyo bisanzwe by'umukara by'ibihumyo bya kimeza, nta kibazo gusa ugomba kubyitondera kuko hari igihe ushobora gusoroma ibifite uburozi. Dukenera igitunguru cy'umutuku. Ni ibitunguru bisanzwe ntago ari byandi by'umweru bya salade. Tuzakenera kandi poivre. Turabasuhuje inshuti bakunzi ba The Family Focus TV. Nk'uko mubizi ko tutajya tubatenguha, rero uyu munsi tugiye kubategurira potaje y'ibihumyo. Mbere yuko dukomeza ikiganiro, banzure aho munsi hatukura handitse subscribe, ukore subscribe, hanyuma usharinge ibiganiro byacu n'inshuti zawe, hanyuma nubona hari icyo waduha muri komante nacyo ukitubwire kugira ngo dukomeze kubana. Reka dutangire tubabwira ibyo turi bukoreshe hano muri iki kiganiro, ingredients nkeya zoroshye kubona, hanyuma ukakora potaje nziza mu rugo iwawe, cyane ko ibihumyo ari ingirakamaro ku buzima bwacu. Reka turebe ingredients tugiye gukoresha ahangaha. Mu gutegura potaje y'ibihumyo, icyambere birumvikana ko tuzakenera ibihumyo nyirizina. Twebwe ibihumyo dufite ahangana ibihumyo by'umweru bihingwa. Gusa uramutse ubonye n'ibihumyo bisanzwe by'umukara by'ibihumyo bya kimeza, nta kibazo gusa ugomba kubyitondera kuko hari igihe ushobora gusoroma ibifite uburozi. Dukenera igitunguru cy'umutuku. Ni ibitunguru bisanzwe ntago ari byandi by'umweru bya salade. Tuzakenera kandi poivre y'icyatsi. Dukenera amavuta. Amavuta angahe ngiye gukoresha ni amavuta y'igihwagari, ariko uramutse ufite amavuta ya olive cyangwa se olive oil byarushaho kuba byiza, ariko nanone uramutse ufite amavuta ariyo yose nta kibazo, ntabwo byakubuza guteka. Tuzakenera kandi bleu cyangwa margarine. Dukenere aka karungo ni keza kitwa black pepper, gakenerwa mu biryo byinshi, mu biribwa byinshi, kandi kaboneka mu alimentation menshi hirya no hino mu mabotike, gatuma ibintu birushaho kuryoha. Ngewe nanongeho ginger y'ifu cyangwa se ni tangawizi, nayo burya ni akarungo gakoreshwa mu biryo byinshi kandi gatuma biryoha kurushaho. Tuzakenera amata. Dukeneye hano harimo umunyu. Tunakeneye kandi agafarini gakeya. Ubwo ni ifu y'ingano inoze, iragaragara mu mabotike hirya no hino. Ikindi dukeneye amazi asanzwe.
nyuma rero yo kwiyegereza wenda ibikenewe byose turafata bya birongo bya gumya byacu tubironge neza turabironga ku buryo utwanda turi utwe ariko twose dushiraho cyane ko ibi bihumyo harimo biba byahinzwe nyine mu butaka turamaraho bwa butaka turabironga tubyitondeye ukaronga ingofero yabyo ukajya ahagana hepfo ukamekinga sho cyangwa se ukamenya neza ko nta mwanda na muto usigayeho kugira ngo tubitunganye cyangwa se tubiteke bisa neza umuntu ataza kujya arya yumva utuntu tw'uducanga cyangwa utuntu tw'utanda tundi no kubikorera isuku neza umuntu yitonze atiruka adahubutse kuko kandi nanone atabikunyura cyane kuko biba byoroshye iyo umuntu abikanze cyane cyangwa se abikunyuye cyane usanga biba byagiye biponyoka nabyo ukabona ntabwo bigaragara neza bisaba kubironga witonze gake gake wamara rero kuronga ibihumyo neza binoze ubishyize ku ruhande ukanaronga n'izindi n'ibindi bikoreye n'ibindi uri bukenere bya bitunguru za poivre nazo ukazironga neza ukamara umucanga n'umwanda ukabitunganya ku buryo uba witeguye guhita ubikata nta kindi kibazo cy'umwanda uwo ari wo wose bifite nyuma yo kuronga neza ibikenewe byose ikiba gikurikiraho ni ugukata ibihumyo turabifatamo uduce duto dutoya kugira ngo bize kubasha gushya neza vuba twitonze tubikatamo uduce duto cyane ndetse iyo ubona byabaye binini usubira inyuma ukajya wongera ukanyuzamo icyuma kugira ngo mu by'ukuri tuduce tuze kuba ari dutoya bihagije igitunguru nacyo gikatamo duto cyo cyane kugira ngo kize kuba kinoze cyangwa se kitabangamye muri batate yacu turi buteke iyo ubonye wagiye ukata uduce tunini usubira inyuma ukagenda natwongera dukatamo utundi duce hanyuma rero na ya poivre yacu nayo tukayicamo uduce duto duto cyane ku rugero rumwe n'igitunguru na mashurumu ubu rero nyuma yo kubona izi ingredients zose ziratunganye ibihumyo byacu birakase neza ibitunguru birakase poivre zirakase ntibinabujije ko ufite n'utundi turungo twawikundira ushobora kuduka tukadushyiramo aho wenda nshobora kuvuga tungurusumu nshobora kuvuga poivre nshobora kuvuga hari n'izindi ingredients ushobora kongeramo ubitewe n'icyo ukunda ubu ngiye nuko nkunda ibinyine ubu noneho ubwo bimaze kuboneka tugiye kwerekeza mu gikoni dutangire duteke
ufite izi ingredients dufite angaho iminota 15 ufite potage awe ihumye nyuma yo gutegura ingredients zose tuje guteka turi ni mu gikoni turashyiramo tuvuta duke mu isafuriya tuvuta duke cyane dusanzwe nk'iyugiye gukaranga nyine imboga zisanzwe turashyiramo tuvuta duke nyuma yo gushyiramo utuvuta duke turashyiramo nakabureba gake fata ikiyiko shyira akabureba ushyiramo mu isafuriya hanyuma rero utegereze ko ya breba yacu ishonga ikivanga n'amavuta neza turagerageza tuvange kugeza ishonze burundu hanyuma yo kwishongesha rero turazana bya bitunguru byacu nibyo tubanzamo ushyiramo poivre tugaragure nk'ibisanzwe ariko ubwo ni uko nagira akariro kakaba karinganiye kugira ngo bidashirira kuko iyo byashiririye impumuro iba mbi bikabiha kandi si na byiza ku buzima bigira ingaruka mbi burya ibyo byashiriye bigira n'ingaruka mbi ku buzima turategereza ibi bitunguru byacu n'izi poivro zise n'izijya guhinduka mo gakeya nyuma rero yuko tumaze gushyiramo ibitunguru ubu hashize nk'iminota nk'ibiri cyangwa itatu turashyiramo bya bihumyo byacu ibihumyo byacu turagaragura ugenda upfundura ugaragura ubundi ihumye umaze kubishyiramo murabizi ihumye byigirira amazi urabona ko byatangiye kubyara amazi uragaragura kugeza igihe amazi atangiye kugabanukira nabyo bigasa n'ibihindura ibaraho nibwo bigeze igihe cyo gushya ariko wenda mbere yo kongera gupfundikira ni byiza ko umuntu yahita ashyiramo n'umunyu hakiri kare turashyiramo akunyu gakeya nyuma y'umunyu turashyiramo ka black pepper
ngiye na ko kugashyiramo akiri kare kugira ngo gakore. Black pepper nakarungo ka kagira gu cyangwa se gasana kari mu rusenda ukuntu ushyiramo bitewe nuko ugakunda, nimba ukunda urusenda rwinshi washyiramo kenshi, nimba kandi ukunda urusenda nabwo washyiramo gake katumvikana, kazana nk'impumuro gusa. Ma black pepper turashyiramo akajinja, akajinja nakushyiramo gakeya bitewe nuko ugakunda gihunda ibirungo bike. Nyuma yo gushyiramo ka black pepper ushyizemo turungu ushaka, mushroom zawe ziba zihumura neza rwose, wumva ko ziri gutanga umuhumuro mwiza. Noneho haba hasigaye akanya gato cyane, tugatangira gushyiramo n'izindi ingredients. Katwe dupfundikiye umuro tumwe. Nyuma y'igihe gito tugiye gushyiramo agafarini, ntabwo ari byiza ko bishira, nongere mbisubiremo. Turashyiramo agafarini gake, ni agafarini kari butume izi mushroom zacu zisa n'izegeranye, bigasa n'ibibaye ubugari, ariko nanone si byiza gushyiramo nyinshi cyane. Ni agafarini k'ingano, ubu ngende gukoresha ifarini ya alizamu, ariko buri wese yakoresha, hari ubwoko butandukanye bitewe n'aho utuye, bitewe n'iyo ukunda. Ubu rero nyuma yo gushyiramo agafarini tugiye gukurikizaho gushyiramo amata. Amata umuntu ashyiramo ushyiramo makeya cyangwa menshi bitewe nimba uyakunda, nimba ukunda amata wowe ushobora gushyiramo menshi, nta kibazo nacyo bitwaye. Ariko nimba ukunda makeya ushobora gushyiramo makeya ukongeramo utuzi. Icyo dushaka ni cyangwa kugira ngo potaje yacu ize kuba nzima. Ikizima ni uko potaje ntabwo aba ibisukika cyane. Ibimeze use twavuga ngo fried, ku bantu wenda bibabe bizi ibintu bya shimi cyangwa se isa ni rendu kukuntu, ntabwo iba ari amazi. Aha twongeyemo utuzi dukeya kugira ngo ise nirekurana. Turakoraga kugeza igihe tubona ko yarekuranye. Nta farini n'imwe cyangwa se nta gumyo n'imwe gifatanyijwe n'ifarini. Nyuma rero yo gushyiramo amata twongeyemo utuzi dukeya, bitewe n'uko wenda umuntu ngende gutegura ino potaje ntabwo akunda ya potaje irimo amata gusa, akunda niyo wenda hafunga akumva harimo n'utuzi. Turayireka ibire, ni igihe gito cyane, ntabwo ujya kure kuko ugiye kure ushobora gusanga yashiriye yafashe hasi, kandi si byiza. Ubu rero potaje yacu y'ubumyo iratunganye, murabibona ukuntu imeze, ntago ifashe cyane ariko nanone ntinasukika cyane, ni uko nguko ibigomba kumeze, niko ibigomba kumeze, nibwo iba imeze neza itunganye. Ubu asigaye rero ni ukwitegura. Ngiye rero ya supu yacu batekaga, supu ya mushroom. Ni byiza ko itegurwa ishyushye. Supu ya mushroom ushobora kurisha ibintu byinshi, ushobora kuyirisha umugati se.